Reka ngusuhuze ukunda umuryango TV tugeze mu kanya ka sport mugeza aho irushanwa rya Champions League. Iri ni irushanwa rikomeye cyane rikundwa n'abantu benshi rihuza ibihangange by'umwihariko amakipe yabaye aya mbere mu bihugu byayo muri championnat z'ibyo bihugu. Ni irushanwa tuba dutegerejemo abakinnyi b'ibihangange, abakinnyi bubatse izina haba mu buryo bw'ubukungu ndetse n'uburyo bw'ubustar ariko binyuze mu gukina. Abo bakinnyi bose rero tuba dutegereje kubareba muri irushanwa rya Champions League. Muri iki cyumweru twinjiye muri rushanwa mu mikino yaritegerejwe kuri uyu wa kabiri tariki ya 13 z'ukwezi kwa kabiri 2024. Iya mbere yarangiye FC Copenhagen itsinzwe na Manchester City ibitego 3-1, mu gihe Leipzig yatsinzwe na Real Madrid igitego 1-0. Muri iyi mikino rero ya Champions League ni naho hanyura abakinnyi b'ibihangange batandukanye baba barubatse izina. Hari ababa barakuze bakava muri kariyeri yo gukina bagakomereza mu butoza, ariko muri urwo rugendo rwose bakagenda bahuramo n'ibibazo. Ngiye kukugarukira ku bakinnyi 9 naguhitiyemo, amazina yabo uraza gusanga ari amazina akomeye, ariko nanone tutakirengagiza ko batahiriwe n'urugendo. Wakibaza uti aba bakinnyi ni gute batahiriwe n'urugendo? Ese byabagendeye cyane gute? Urutonde rw'abakinnyi 9 ndabakugezaho nkubwira ko ari abakinnyi basigaye imbokoboko cyangwa se iheruheru kubera gukora gatanya n'abagore babo. Ni nyuma yo gushwana maze icyari kariyeri, icyari inzozi z'ubukire kigasa n'ikiyoyotse, ariko bakaza kongera kuzahuka kubera kubyibuze umwuga wa football ntaho ujya. Ese turahera kuri nde? Reka nkwinjize mu kiganiro nyuma y'aka kananga. Nguru urutonde rw'abakinnyi 9 basigaye imbokoboko kubera gukora gatanya n'abagore babo ndetse n'amafoto yabo nk'uko ugenda ubibona. Hari abakinnyi rero babaye ibyamamare mu gucunga ruhago gusa batigeze bahirwa n'urushako kuko batandukanye n'abagore babo bari barasezeranye. Nimero ya mbere nakubwira muri abo bakinnyi, Emmanuel Ebue, uyu nguyu yabuze abana be bose ndetse na byinshi mu mitungo ye. Emmanuel Ebue yabaye umukinnyi ukomeye mu ikipe ya Arsenal ndetse na Galatasaray ndetse no mu ikipe y'igihugu ya Cote d'Ivoire. Yigeze gushaka kwiyahura kubera guhomba buri kimwe cyose nyuma yo guhabwa gatanya n'umugore we. Uyu yazahutse nyuma yo gutakambira ikipe ya Galatasaray imuha akazi nyuma y'ibibazo nyine yari yamaze gutangaza ko arimo. Uyu mugabo w'imyaka 40 n'umwe y'amavuko kugeza ubu yagize ibyago bikomeye ubwo urukiko rwategekaga ko myinshi mu mitungo ye yakoreye irimo n'amazu ihabwa umugore we Oreri bafitanye abana 3 byatumye asigara heruheru ku buryo atashoboraga kubona amafaranga yo kugura imashini ifura, kwishyura umukozi ndetse no gutega n'ibindi. Emmanuel Ebue yakiniye ikipe ya Arsenal kuva mu mwaka 2005 kugera muri 2011 ndetse yari mu ikipe yageze ku mukino wa nyuma wa UEFA Champions League mu mwaka wa 2006 igatsindwa na FC Barcelona ibitego 2-1. Undi mukinnyi nakubwira ni Thierry Ari, nawe akaba ngo yarategetswe kwishyura miliyoni 10 z'amayero ayaha umugore we nyuma yo guhana gatanya. Byatumye iki gihangange muri ruhago gihura n'ibibazo by'imitekerereze mu mwaka we wa mbere mu ikipe ya FC Barcelona. Thierry Ari wamamaye mu mupira w'amaguru, ubu akaba ari umutoza w'ikipe ya Montreal Impact yo muri Canada, yanateye ivi iminota 8 n'amasegonda 46 ubwo ikipe ye yahuraga na New England Revolution tariki ya 9 Nyakanga 2020. Gupfukama kwa Thierry Ari igihe kingana gutyo ngo byari bigamije guhuza n'igihe umupolisi witwa Derek Chauvin wishe George Floyd yamaze apfukamye ku ijosi atabasha guhumeka kwigana uko uwo mwirabura yishwe. Bikunze gukorwa n'abantu batandukanye aho bamwe bapfukama nk'uko uyu mupolisi yari apfukamye kuri uwo mwirabura, abandi bigaragambya bakanaryama mu mihanda nk'uko uyu mwirabura yari yaryamishijwe hasi amaboko hariho amapingu azirikiye inyuma mu mugongo. Thierry Ari yamamaye cyane ubwo yari mu ikipe ya Arsenal yo mu Bwongereza ndetse akaba ari mu batwaye igikombe cy'isi Ubufaransa bwegukanye mu mwaka w'1998. Undi nakubwira ni Ryan Gibbs, nawe wategetswe kwishyura miliyoni 40 z'amayero ku mugore we nyuma yo guhana gatanya.
umunyabigwi Ryan Gibbs wamenyekanye ari mu ikipe ya Manchester United akanatoza igihugu cya Wales nabwo yarameranye neza n'umugore we banahanye gatanya kuko ngo bakomeje gucwana bapfa uzatwara imbwa zabo ubwo bazaba bagabana imitungo Ryan Gibbs na Kate Greville bose bashakaga imbwa yabo y'amezi atandatu yitwa Mark n'indi yitwa Atlas ariko ntawifuzaga kuyerekera undi aba bombi batandukanye ubwo polisi yahamagarwaga ikaza mu rugo rwabo igasanga hari gukozanyaho yanatumye ita muri yombi Ryan Gibbs imushinja gukubita umugore we Kate wari ufite imyaka 36 icyo gihe yatwaye izo mbwa zombi nyuma yo guhangana n'umugabo we Ryan Gibbs ndetse bamaze no kurwana Gibbs gusanga icyo gihe yatangaje ko nta kibi yakoreye umugore we ibi byanatumye bahana gatanya nyine ategekwa kuzajya yishyura hazira miliyoni 40 z'amayero ku mugore we ibintu byamuciye umugongo kuko hari hafi 2/3 by'umutungo yaramaze kwinjiza undi ni Ruisaha we yatakaje kimwe cya kabiri cy'ibyo yakoreye mu myaka yose yamaze akina ruhago nyuma yo guhana gatanya n'umugore we uwa kane ni umwongereza David James wakiniye amakipe nka Manchester City ndetse na Liverpool we yatakaje byose nyuma yuko umugore we batandukanye nyuma biba ngombwa ko ibintu bye byose bitezwa cyamunara kugira ngo abone amafaranga yo kwishyura umugore we Thierry ari namubabwiye undi ni Ryan Gibbs nkuko namugarutseho hejuru ariko Ray Parole we yakiniye ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ndetse na Ramford umugore batandukanye yatwaye kimwe cya kabiri cy'umutungo we ungana na miliyoni 10 harimo inzu ya miliyoni 2 n'igice z'amayero Jamie Redknapp wakiniye ikipe y'igihugu y'Ubwongereza ndetse na Bolton on Sea umugore we yatwaye kimwe cya kabiri cy'umutungo we ungana na miliyoni 15 z'amapawundi nyuma yo gutandukana abandi bavuzwe cyane ni Dore muri Zimbabwe yakiniye mu Malanga Back Access FC nawe yatakaje byose ku mugore we batandukanye kuko ngo yari yarasinye imitungo mu izina ry'umugore we birangira uyu nguyu we abuze buri kimwe cyose yongera gutangira ubuzima bushyashya kubera ko umugore we bahanye gatanya nyamara yari yaramwanditse imitungo ye yose ibyamurangaga byose asigara imbokoboko nta na kimwe afite reka twinjire mu kiganiro nkugezaho uko mu mikino hifashe hano mu Rwanda ndi kumwe na mugenzi wanjye Steven Mugabo tsindira ama miliyoni none hamwe na Fortebet Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda ba umwe muri bo Fortebet tsindira ama miliyoni akakanya Reka ngusuhuze wowe ukurikiye umuryango TV twagarutse muri ya gahunda yacu ya umuryango live sport tuza ku makuru atandukanye abari kuvugwa hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga uyu munsi turibanda kuri saga zagiye zivugwa mu makipe akomeye cyane cyane Rayon Sport ndetse na APR turaza kugaruka muri AFCON Cote d'Ivoire yari garagaje itwara igikombe yose n'amakuru ari kugenda tambuka ariko nkurarikira n'ikegeranyo muri aya makuru tuba twagukoreye kigaruka ku buhangange bw'abakinnyi ndetse n'ibindi biba byarabaye bidasanzwe byose uzajya ubisanga muri iki kiganiro mbere yuko dutangira rero ntago mba ndi genyine ndi kumwe na Steven Bagabo tsindira miliyoni nona tsindira ama miliyoni nona ndagusuhuje maneza je umeze neza turashimye ari abantu babona uvuga ngo uragende n'abati ariko kiriya kigabo n'undi wa mugari bora ntikikiri kurya cyonyene ko bataduhana cya kigabo ntabwo kirya cyonyene Nicyo kigabo gitanga imivuno. Eh gitanga imivuno. Ahubwo ari nigiye mushora no gusanga cya kigabo kicwa n'inzara mwe mukaba mubayeho neza. Eh tukaba turya tukakiyibagirwa kandi nyamara eh. Kandi kiba cyabahaye umuvuno. Twagiye dusangira. Ari giye buriya ntitugashukwe n'amaso cyane. Ariko kiriya kigabo n'ubundi kitanga imivuno kiba kibabwira ahantu heza mushobora gukura amafaranga. Cya kibabwira kampani zigezweho zo gutega. Urumva Baba ndi uzarya ukumva mufite umutekano nta kibazo cyo kwa ngo ntibaranyambura ngo sindi bubikuze ejo nimerutse kuvugana na wa mutipori 200
uracyafite ahubwo nimero ze boss kwende kumukozi yari ikintu turi gutegura kano urabati umpamagaye umpamagaye uturutse he yaratuje yaratekanye neza tuje ndi wivuga kugira ngo batagukupa ubutiri ukita mwakirikare batimurara cyako ndi kuvuga ubusa bamwe ati ni ngewe uhagarariye ya company mwatsindiyemo amafaranga iyiye company no musaza none nanubwi ibyo gifite ndabyuka ibaze niko cyaye faranga ni yiza ariko nanjye none ikintu namaze kumenya byatumye nongera abakomisiyoneri banjye kugira ngo bakomeze kugura ibibanza bagushakishira ibibanza byo kugura bakomeze bashakisha ubundi njyana umutipe tubana tugira ingeso urashaka kwimura KTN tugira ingeso twebwe yuko like buri muri gace Nyamirambo dufite yo nuzo bakomisiyoneri ikibagabaga dufite abakomisiyoneri hose dufite abakomisiyoneri umuntu ashaka kwibaza none se nawe uri umukomisiyoneri ubamaze iki twebwe tuba dufite nimero zabo ni ukuvuga ngo igiye yatiki ya miliyoni 85 yangiza ahita ya mvuga ngo njye ntabwo nziyumva none se wamaye umukomisiyoneri ngo waho ngaho ujya ahubwo twebwe turagenda tukica tukavuga ati ahantu hagezweho ni hano ahubwo tugure hano ufite kubera ko gutsindira amamiliyoni ibyo byizewe nta mpamvu yo kwirirwa uvuga ngo nzashaka umukomisiyoneri mushyireho abashakisha arajya gukiborana tike yaje iyo wabonye amafaranga nta mwanya uba ufite ahubwo ubu ngubu ntayo ufite koresha imbaraga zawe shakisha abo bantu utegura icyo azaza gukora utazayahe no yabona uhita uyacokamo aho ngaho direct n'ahandi ibyo bituruka ni mu mikino niyo mpamvu nanjye nkwinjije mu mikino kugira ngo uze kubona n'inzira yo gutsindira ayo mamiliyoni nyine ugize amahirwe Steven mu Rwanda nta mikino yindi iri kuba ariko iherutse yasize ibidatangaje Héritier nzinga Luvumbu ni umukinnyi ukina mu ikipe ya Rayon Sport ubwo ejo bundi bakinaga umukino wa shampiyona wanatumye byibuze bashimangira umwanya wa kabiri nubwo barushwa n'ikipe ya mbere amanota agera mu 9 basigaje umukino umwe nabyo turabigarukaho ariko Héritier nzinga Luvumbu yatsinze igitego cya mbere ikipe ya Paris FC agitsinda kuri kufra arangije akora ikimenyetso cya politiki ni ikimenyetso babikurikira bavuga ko gishinja u Rwanda gukora genocide muri Congo byakozwe n'ubutegetsi bwa Congo muri ya propaganda yabo bariyo kuba umukinnyi nkuriya yakora ibyo bintu muri football bo tugize amahirwe urwahari ukurikirana football zaba izana mu Rwanda ndetse n'i Burayi ariko se kumva ngo football yivanze na politique kuri wowe Steven ubihiye empereri ubitekereza gute ese ubundi birakwiye ubwabyo mbere yuko abantu batangira kuvuga byinshi kuri iyo geste nimba arakaririmbo uri kubivuga arakaririmbo bise kanzamo kitwa football ce n'est pas la guerre football ce n'est pas la guerre ni mu gifaransa ariko football ntago ari intambara urumva icyo ni kimwe ikindi twaba tuzi babana bajya bazana muri stade aba boy ball bari abantu za mateka yabo se kugira ngo wa mugani baze bajye bazana n'imipira y'abana abana amateka yabo ni ukuvuga ngo ni gatoya nuko ni ukuvuga ngo bamwe baba mu maoferina mu bigo bicumbikira abana nyine b'imfubyi hari bamwe tuba tunafite n'utubazo runaka ni mu rwego rwo guhumuriza bari abana ko imbere ni heza hari icyizere hari muri none icyo kintu cyonyine nicyo kita gifungura umupaka kukwereka yuko football nta ntambara ni umuva ngo ni umukino nuba ni nahahandi wabonye ko bigeze no kuzana no racism muri UEFA ikaba ariyo tag nuza kabisa ironda ruhu ni ikivuga ngo umupira ni ikintu kibyishye ibyo ngibyo rero ngira ngo byeja igisubizo wacyumva ayo mateka yose ufite rero umukinnyi wabonaga ari umukinnyi mwiza muri Man City turavuga Haaland tukavuga Saka muri Arsenal tugenda tuvuga ba Lionel Messi abakinnyi babaye ibihangange umukinnyi uko yaba akomeye kose
ukabona yishyize muri ibyo bintu bya politique kubwo agendeye ku izina rye yavuga ati barankunda ariko akabivanga na politique kuri wowe rwa rukundo ubukire ufite nkuko wari urumufitiye mbere nyamara wahereye kuri amateka ya mbere oya kuri ngewe nabo nabanye mu mufitiye uko ari kuvanga ibintu sezerero mu bagiye gutobera bya byishimo byawe yaguhaye urumva urumva rukuntu umukinnyi buriya yagwaye byishimo harahana asigara mu mutima wawe rero mu rwego rwo kugiranga abafana batirirwa banakwanga ushobora gusezerera umupira w'amaguru ahubwo bakajya nimba harimo n'abapolitike bave mu mupira none bibe n'impamvu banagwa ufane no muri politique si rimwe si kabiri George Weah se si president voilà ariko yari watwaye Ballon d'Or ya mbere muri Afrika ejo bundi azaba ari na hano azaba yaje mu bakacinyojijeho atari gutaha stade yayirenze uzi kuri kubigira ibanga nkaho iyo stade yubakwa mu mwijima ariko kubera uburyo abantu bayitegereje voilà mwe muti reba nono na nijoro yatse bakubitaho byamatara azenguruka yubatse nk'amahoro stadium ubwo bati narota ndetse nari mfite inzozi zo kuzagera Barnabe nkanjye nkajya mfata amafoto nkanjye nzajya mvuga amahoro beka eremi live live like Barnabe stadium nkabonye Barnabe y'u Rwanda yo mu Rwanda Rwanda rero tugarutse kuri noza kuri ntabwo uri hano ngo nguhate ibibazo gusa twaganiraga bamwe bavuze bati u Rwanda aho rwavuye harakomeye twebwe turi bakadukunda n'igishimo dukunda n'abantu ariko nanone dushobora kwigomwa icyo ari cyo cyose kugira ngo ibyo bintu bitobwe ari abantu bavuga bati nange nkunda football ngo twabireka bikagenda we ku ruhande rwawe ngiragira ubundi nagiye no muri byinshi ntagiye no mu ruhande na rumwe mbogamira ngo wenda ngo yakoze insinya politiki nagiye muri ibyo ntago byari bikwiriye hari ibintu bitajya byihanganirwa muri football kubera ko football nimba ari umukino w'urukundo nimba ari umukino wo guhuza abantu ni ukuvuga ngo iyo twinjiye mu kibuga politiki tuba twayishyize hanze kuko nanjye ntekereza nk'urugero iyo muzarebe na nyakubahwa sibyo his excellence iyo yinjiye muri stade we aba yiranga aba ari kwirebera nuza gusa umukino ari gusa akajya abaza ati umukino cyane muri basket niho tubibona niba umukuru w'igihugu yinjira muri nuza akaba ari kureba match ari match yonyine uri murazana ibintu vuga ngo ikintu gihari ni kimwe nimba iyo ari siporo ni siporo siporo ni umukino w'urukundo siporo ni uvuga ngo cyane cyane football uvuga ngo nk'uko naronda ruhureba no racism barayikoresha abanyaburayi ariko turabibona ni tubona n'abakinnyi baramubwira ati bamuterera ari umuneke gusa agakubita baro hasi agahita umuvuga ngo urugero umuntu bita Cavani Cavani yigeze kwihata hari noza yagiraga yo kuzajya agira aramera nk'uri kurasa barabimuhaniye barabimwiyamye mu biki nuza hano uri kwerekana kuri gukanda imbunda nuza ibyo ntabwo ari noza yemerewe mu noza muri football ntabwo ari siporo neva ugomba kugira yahise abihindura kubera yuko nta mikino iba irimo nuvuga ngo wa mugani wawe hari abantu icyo gihe waba ushaka kugira ngo usubize abantu inyuma kandi nawe tekereza buri mukinnyi agiye akora ibintu nk'ibyo ngibyo mu magambo make football ubundi yakozwe mu rwego rwo kunga ndetse no kugarura amahoro abagiye bahangana n'ibintu byinshi bya politiki barabizi tuzi nka apartheid muri Afurika y'epfo tuzi abanyafurika b'ubukoroni ariko ibyo byose byagiye biba muri football kugira ngo isi yongere igerageze kunga ubumwe none abakina za politiki bazikina ukwabo bishobora kuva muri politiki bikarangira biyungiye muri football ariko ntibishobora kuva muri football ngo birangire biyungiye muri politiki niyo ngo football ihari nko kukaruma tansiyo iri hejuru ishaka gukura uburenganzira bwa muntu mu buryo ubwo aribwo bwose nari mbikubajije rero nk'umufana nawe ukurikirana ibya football benshi bavugaga bati nibyo ngo kubera ko ari umukinnyi wa Rayon Sport biragenda gutya cyakora benshi bahamanya n'umutima ko kuzana iby'amacakubiri kuzana ibindi bintu bya politiki ari ukwica football
bagende ku mateka ari muri Congo bakavuga bati byibuze twari tuvuga duti niba dushobora gutwitinga umukinnyi neza bavuye muri Congo bishobora kugira bamwe bigarurira ibitekerezo akaba yagira umunyarwanda neza akagira undi neza cyangwa se bakanabona ko icyo twifuza oya ntekereza ko n'umukinnyi nawe niyicara akitekerezaho ari buze gusanga nawe yarengereye yakoze scandal kuko ngewe nimba hari ikintu kibaho abakinnyi bari abakinnyi bafatwa neza sibyo nta kindi kibazo usibye nabo baratambuka tugaca amashami tugashyetereka mu nzira n'ibitenge usibye nabo n'abagenzi babo n'abagenzi babo sibyo na bameze neza pe urumva rero okay ushobora kutwarwa n'agahinda ariko hari ahantu utajya ubyerekana sibyo hari ahantu ubugarukira nubwo wanabyerekana hari ubundi buryo wabyerekanamo buri friendly nkwereka ukuntu binarenze waruzi yuko nono anabifasha kanabishyira no kuri Twitter fa kwa ari umukinnyi wa Rayon Sport si personal Twitter ye se nanuzi na Instagram kwari nigiye n'ikipe nabwishwa kuzikambwa ati none se kubimeze gute cyane turadukinira kandi umwe maze kugaragaza ngo yaba ye public ifiga nago ubukigenge exactly nago ba wigenge nago ubukigenge niyo hantu rero biba bitandukaniye none urumva muri stade abantu bakureba abantu televiziyo z'igihugu ni noza come on ibintu utanazi n'uzo utazi naho byahereye n'icyo bigamije n'ibyo aribyo ubanze nasobanukira bakagukoreramo ngayo nguko karagaciyemo ubwo buri mufana yumvise uruhande yakagwiye kubahagazemo ariko biranakwiye nwa nimba twifuza ibyishimo ntawe ndakubitoba mu buryo ubwo aribwo bwose niyo mpamvu twaganiraga na Steven papa millions n'ubundi yaje nago ziri buze kugucika utabona na muhaya amagambo menshi kugira ngo yabyibagiwe reka tujye muri Rayon Sport n'ubundi ndi nkuri vugwa nuko kapiteni wayo Rwatubyaye Abdul yamaze kujya muri ya kipe yitwa ngo nibari shukupi nahoze nyireba kare ubu rero ameze neza yatandukanye neza na Rayon Sport umuntu yamwifuriza amahirwe biba ari ibyiza APRFC nayo irakomeje ku mwanya wa mbere n'amanota irarusha ya kabiri amanota agera mu 9 sinarebye urutonde neza ariko biraho Rayon Sport iraza ku mwanya wa kabiri ndacyarushwa menshi za Kiyovu hari ibindi bibazo za AS Kigali na buge wareba na za Mukura uko imikino yagiye igenda ariko uyu munsi mbere yuko ngushyiraho n'icyegeranyo ndagira ngo ubanze twinjize muri Champions League yatangiye ku wa kabiri hari imikino yabaye nibyo nitwagaruka abantu baraye bayibonye ariko se uyu munsi noneho twitega iki muri iyi Champions League wari wambwiye uti reka bahere ukuntu biri buze kugenda ariko byibuze ku wa kane buri saa zaba mpamagara nshimye ya muri Champions League rero turaganya ku mukino wa ni n'umukino umwe uyu munsi turaganya ku mukino umwe afite amafaranga baterekeho nyine abatayafite nyine ni mundega Paris Saint-Germain turaganira ku mukino ukomeye cyane ukomeye cyane w'ikipe bita Paris Saint-Germain n'ikipe bita Real Sociedad ariko turi buze no kwinjiramo gakeya ku mukino wa Lazio nanuza na Bayern Paris Saint-Germain ni ikipe ikomeye cyane Paris Saint-Germain ni ikipe y'ubukombe Paris Saint-Germain ni ikipe twese ifite yanyuzemo abastari ifite abastari ifite buri kimwe oya none n'uyikinyemo wese ahita aba umustari aha n'ikimenyimenyi none yambaye visit Rwanda urucaba yakibwe yo kubwira ngo abantu nibaze kwishyiraho imitungo ndareba kuri buze kubivuga simbizi bo nange buriya nange hari gena bijya bikugora ariko nange bijya gora tikimera yikunda yuko se none we wakira mu mibare ya Sociedad nayo mbibutse ni ikipe yo muri La Liga ikubagana kubi iriya ni ikipe inkubaganye ni ikipe inkubaganye cyane uzareba kana kiyo katarwaye kameze neza kare ka hazi gasa urebe uburyo kari gusanza ibintu tagi Real Sociedad ni afite ubwoba yuko nubwo Paris Saint-Germain twese twayizeye ishobora kuza gukora agashya kuko ahantu uhita unabibonera neza ahantu umbwire biratire rya yendiranganya ahantu uhita ubonera neza nuza yayo uhita wibaza ese Paris Saint-Germain nenye Paris Saint-Germain hano kuri Real Sociedad. Real Sociedad amakipe yo muri Espagne akunda gufunga cyane. Ni amakipe akunda gufunga. Afite na tushe ariko ukuntu ari ukuntu bumva inyuma bagabo bagera. Urumva ni handi bashobora kuvuga ati wenda ushobora no kubabonamo igitego kimwe. Bikarangira ari icyo kimwe. Ariko ubonye wenda ukanamutsinda ariko bikarangira ari icyo kimwe. Ariko bo yabagukubise kimwe. Oh yo bagukubise kimwe mbano urumva. Ubutashye. Ubutashye. Nuko ari ubutashye. Sasa nge nkibaza.
hano tujye mu ma over tujye muri win kuko hano uburyo mbisobanuye uburyo bisobanuye njye mu hano najya mu ma over uri kumva twajya mu ma over over ya kabiri n'igice rero hano kubera ko impamvu nubwo Real Sociedad ifunga ariko ntago yaza kubura igitego Paris Saint-Germain nayo ni ikipe ifite abataka bari tayari. Pape nago twabibagirwa babara aho hafi kuva muri ya buri gitego kimwe n'icyakabiri cyo kumukarifi ya nacyo kiba ari ikibazo. Ariko Real Sociedad nayo nk'ikipe itaragafuka imvugo ari imwe manini ntiribuze kubura na kimwe. Kuko baraza guhangana kimwe kimwe ariko haze kuboneka itsinda. Avuga nti rero njyewe mitangenda kumana ngo mutima yanga mwani byibuze Paris Saint-Germain iraza gutsinda bibiri kuri kimwe. Niyo nibyo mba ntekereza. Ariko kuko nabyize bashobora no kunganya. Ngashyiraho rero za over. Over nubundi nanjye niyo ndimo ndatekereza over ya kabiri n'igice hano reka tuze kuyifate. Ubundi twongere tusimbukire none ku mukino wa Lazio na Bayern. Bayern muri weekend sha. Ayayaya revere ko se niyaragira yisokoza. Twese twibaza ise Bayern. Aba kuvuniye umukiri hano Bayern ntabwo yitwaye neza kabisa. Bayern yarambabaje cyane. Yaratubabaje cyane hari yatweretse ko ari kipe. Ariko kuri Lazio izabikora. Champions League abarundi mukino biba byakomeye cyane ahangaha. Hari kuvugwamo umwuka mubi muri ikipe. Muri Bayern ese. Aho ejo bundi Thomas Muller. Ana twitonde. Thomas Muller aherutse kuvuga yuko ikibazo bafite ntago ari umutoza. Ahubwo ikibazo n'abakenye ubwabo. Ubwabo bafitanye mu runtu. Na mindset yo gutsinda bafite na winning spirit ibiri hasi cyane kubera. Cyobora no kureba Steve aho kugira ngo upase ntavuga na kiriya ndakiyo bashobora no kuba bafite ibintu buriya nago akira ufite ibintu byinshi mu mutwe nibibaho ubundi mamwa kandi none mwese mumeze kimwe urumva dushobora kuba dufite agatsiko hano twumva ibintu uko ukajya n'umuntu muraza gucyake ngo yakiruka gute se ukajya ugaragaza ikibazo cyo kugira ngo yewe none turi no gusanya nk'akabyeri nimugoroba ahubwo ati ngiye buriya rero ngiye ya match sinziruka cyane eh ati ngiye azakora gusa uzongera kumukorera ugasaye mu mutwe nawe ukavuga ati ko ubundi ngiye ndirirwa nawe nzajya noheza barungu ara n'umwanya we natazajya agenda biramureba biramureba hano rero iyi kipe nayo muyitondere cyane muyitondere hano Lazio na Bayern mu byitonde mu bigende mo gakeye. Ahangaha munabishatse nabwo mushobora kuvuga ati twebwe ngiyewe ngiye gufunga umwuka ngure over ya kabiri n'igice. Over ya kabiri n'igice kuri izi match ebyiri genda uterekeho ni odds ya gatatu. Shuti yanjye ngiyewe kubera nifitiye inoti yanjye ya bitanu idafite ikibazo. Genda shyiraho niriri no 2015 ngai byawe urayishyiraho bitanu. Ngiye nashyiraho inoti ya bitanu. Ikintu ngomba kubabwira mugomba kumenya. Ikintu gatandatu magana angahe, magana atanu. Ikintu mugomba kumenya, man. Reka mbivuge abataramu babyumva. Oya muyirebe, ngiye tiki. Rwose. Inshuti zanjye ikintu mugomba kumenya. Mujye mukina mu rugero. Hari abantu yabo fata umuntu ugasanga zigaranye bitanu byo guha amavuta n'umuntu urayafashe urayashyize yose kandi bagwe no gukina nyine gukina no gukina nta muntu ukina yihombye yego so rero reka tubashimire nayo noza ngaya makuru ngayo ngoko reka tuzagaruke umunsi ukurikiyeho tuza muri weekend tugaruka ku mikino itandukanye odi niyo ngiyo 12 ngaye byawe waba ufite arenze ukayakira ariko nta gukina ayo usigaranye Steven tsindira mu miliyoni nonaha murakoze cyane reka tubashimire nawe ubutaha nawe ubutaha tsindira mu miliyoni nonaha hamwe na Fortebet Urambe muri sport itazibagirana mugezweho n'umuryango mugari w'abakinnyi b'imikino y'amahirwe mu Rwanda ba umwe muri bo Fortebet tsindira amamiliyoni aka kanya